Dore inama y'umunsi yatuma utandukana n'inshuti zifite akamaro mu buzima bwawe. Ntuzongere kugumana n'abantu batagira icyo baguha mu buzima bwawe cyangwa batagira icyo bongera ku nzozi zawe. Iyo inshuti itagukomeza mu gaciro, ahubwo irakagabanyura. Dore ibisobanuro by'ibyo bintu mvuze. Inshuti nyayo ikuremera gutekereza neza, ikagufasha gutekereza kure no kugera ku ntego zawe wihaye. Iyo uri kumwe n'abantu bakugusha cyangwa se baguca intege cyangwa bakemanga buri cyemezo cyawe, uba uri kwica bucece. Kandi nanone, gutandukana n'inshuti zidafite umumaro si ubugome, ni ugufata icyemezo cyo kwiyubaha no gushimira cyangwa kwishimisha kugira ngo ugere ku iterambere ryawe. Dore ibintu bitandatu cyangwa se impamvu 6 zizatuma ugomba gutandukana n'inshuti zidafite umumaro. Impamvu ya mbere: ziguca intege aho guteza imbere. Aho gushyigikira, bakubwira ko ibyo ukora ntacyo bimaze. Iyo watangiye inzozi zawe, bakakubwira ngo urimo gupfusha igihe ubusa. Ibyo bintu, iyo ni impamvu ya mbere yatuma utandukana n'inshuti zawe zidafite umumaro. Impamvu ya kabiri: ntibakwifuriza ibyiza. Bavuga ko bakwishimiye, ariko bagukorera inyuma yawe nyine mu ibanga, bagukora ibintu bafite ishyari mu mutima wabo. Ntibashimira intambwe uteye, ahubwo bashaka yuko, I mean, bashaka kukwereka yuko ntacyo uri cyo mu buzima bwabo. Iyo uteye intambwe nziza birabashimira, I mean, birababaza. Impamvu ya gatatu: bagutwara igihe ku bintu bidafite umumaro. Bashaka ko ujya aho bari mu biganiro bidafite icyerekezo, mu bintu bidafasha ubuzima bwawe cyangwa inzozi zawe. Impamvu ya kane: baragusiga iyo uhuye n'ibibazo. Inshuti nyayo imenya neza niba inshuti yayo yahuye n'ikibazo bakamufasha, ariko mu makuba abangaba barakwihorera. Izo zidafite umumaro zibura igihe uzikeneye cyane, zikagusiga mu bibazo, ugasigara uhangana nabyo wenyine. Iyo rero ni impamvu nziza yatuma utandukana nabo. Iyi ni inama y'umunsi ica kuri Big Win TV. Dukore subscribe nimba wayikunze. Dukomeza n'impamvu ya gatanu: barakuvunisha aho kugufasha. Aho kugira ngo bakwereke icyerekezo cyiza, bagushyira mu bibazo. Amagambo mabi, ibihuha, kuguca inyuma cyangwa se kugucisha bugufi imbere y'abandi, bigatuma buri gihe uhorana ikuzo rikeya. Ubwo rero umuntu uba wumva igihe cyose uvuze ikintu ahita kopoza imbere y'abandi, yakusebya, ugomba kumureka, nta kamaro ke. Twikomeza n'impamvu ya nyuma igomba gutuma ureka inshuti mbi: baguha umunaniro w'ubwonko n'umutima. Iyo uganiriye nabo ugenda wumva urushye, nta kiganiro kigufasha ubonamo mu byo muri kuganira, ahubwo uba wumva ukwiye kwisubiraho. Buriya mu gihe umutima wawe uzagucira urubanza ukuntu ukwiye kwisubiraho, kuko ni ibya nyabyo, ubwonko n'umutima biba byamaze kwemeza ko ibintu urimo nta kamaro bifite. Iyi ngiyi ni inama y'umunsi ijya kuri Big Win TV, naho njyewe uyibagezaho banyita Cyubahiro. Dukore subscribe nimba wabikunze. Turabakunda, ciao ciao.